Hiye gihugu kiguhamaga yuritaba ukitabuteganya ko watumwa gutabara nahamagawe bwami sabwa gukorera igihugu ubwira ubwo butumwa butuma nguruka bwangu nahisemo igihugu nshira impande by'urukundo sinzabiguhora nudashobora kubyumva sinari kwanga kwita bitabaza ry'itabaro kuko ubusugire bubuze twakwira imishwaro sinakwanze na busa ndacyagukunda bwo ku gusa iminsi yahisemo ko ibyacu bibuku nahinduye amazina pasiporo mfite ndwi mpora nk'umutima singoheka jure ndwi ndamatwi n'amaso y'igihugu cyatubyaye nta kwicuza na gucya amahitamo nayanjye nanze ko kuwuda kwanjye kwakubera iyobera siga mesaje mu minsi y'igiti kipera nafashe ipiki piga munsi y'igiti ngituritse ndiba ariko nirinda guca imizi fata icupa ry'imiti nandikaho imitima nterekamo ubutumwa ntiyenda uzabubura nafashe ipiki piga munsi y'igiti ngituritse ndiba ariko nirinda guca imizi fata icupa ry'imiti nandikaho imitima nterekamo ubutumwa ntiyenda uzabubura amateka azavuga iby'amahitamo yanjye yo gushaka kw'iwacu hakwitwa igihangange kimwe na ruganzu rugamba ndiho rurazwi mvuganira u Rwanda aho ndi hose nubwo ntajwi nta wundi mugambi uretse guharanira inyungu no kurwanya byose byasubiza inyuma igihugu iyo kiguhamagaye witabuta ikarame nta muntu wirengagiza ijwi ry'icyamubyaye ucima amaraso akanyobwa n'imbwa z'agasozi ucima amaso waryama ntutora agatotsi mbere yo kuryama buri gihe mvuye gutafa ndeba ifoto yawe nkagukumbura kakahava ndamatwi n'amaso y'igihugu cyatubyaye nta kwicuza na gucya amahitamo nayanjye nanze ko kuwuda kwanjye kwakubera iyobera siga mesaje mu minsi y'igiti kipera nafashe ipiki piga munsi y'igiti ngituritse ndiba ariko nirinda guca imizi fata icupa ry'imiti nandikaho imitima nterekamo ubutumwa ntiyenda uzabubura nafashe ipiki piga munsi y'igiti ngituritse ndiba ariko nirinda guca imizi fata icupa ry'imiti nandikaho imitima nterekamo ubutumwa ntiyenda uzabubura zimwe twicaraga munsi twose izuba buri munsi nicyo nashyizemo